Nzagushakira inyundo dukubiteho muno kugira ngo wine. Oya, buretse ariko. Ni karibu. Icya mbere nakikubwiye, ni umukozi wo mu rugo. Kuri mabuja. Bakora akazi neza pe. Ah, ni ibintu byacu mabuja, ni akazi kanjye. Bari kugenda mbireba gake gake. Ntabwo abantu bose bakora akazi nkawe. Ega iyo ukunda akazi wubaha n'uwo ugakorera. Niyo mpamvu rero umuntu agomba no kukongeza umushahara. Kuko si mabuja, akantu k'umushahara rero. Niko kabi. Kaba ari neza kabisa. Hafi iyo umukozi akora neza, nta kabuza umuntu agomba kumwongeza. Sinumva ko uvuze kano kazi. Mwiriwe. Komere. Komera we. Umeze ute? Meze neza, mwebwe? Bite? Amakuru? So. Umusore ni uwahe, wamukuye he? Uyu musore akora hano, ariko nyine ni umuntu udasanzwe. Ni umuntu udasanzwe? Kubera iki? Akora neza cyane. Yego. To ship me out again. Kodi kodi. Ni karibu. Kabato, umeze ute? Meze neza. Murakoze. Neza wowe? Nanjye ni sawa. Meze bon. Meze neza. Andi makuru? Ni meza. Nanjye Usigaye meze ukeye rero. Urakoze. Ahantu hose ndabona ukeye. Sha, biri aho nyine. N'imisatsi myiza ntiwareba. Murakoze shuri. Meze neza. Urabibona? Urasa neza. Ingo. Iminsi myinshi ariko mwana. Imva turaburanye. Mabuja, bya bintu nabisoje. Yego. Uhora uririmba. Akora neza cyane. Koramo. Nabwo. Nta kibazo. Kabato, ndabona umukunda. None se ko yagenda mbona mwitegereza cyane, yaza nk'abagabo batuje? Oya, ntabwo ari byo. Kubera akora neza akazi ka hano mu rugo. Njye ndabona ari umwana mwiza. Nta n'icyo atwaye. Umwana mwiza, agira n'ikinyabupfura, uramutuma ntabwo yagusuzugura, mbese nta kibazo kimwe. Yego, rwose ndabibona. Seka, amakuru ya wa musheri wawe? Ameze neza. Ko naheruka kubabonana cyangwa bivuye? Hari aho yagiye, ariko tumeranye neza, nta kibazo. Ariko sha usigaye ugira amabanga. Shaka wajya umbwira da. Oya, none se tumeranye neza, nuko ahubwo atarahari. Kangize. Nazo nzakubwira. I'm stuck in a prison of doubt. In this time. Uriya mujama ni uwo? Remisi ndamuzi. Hari bogari. Bugarisi ni umukozi wo mu rugo, ni ukuri. Kandi mbona ari umujene wa data. Ni umukozi wo mu rugo, ubwo uri kubona ari bogari. Cyane. Yajogama cyane. Harimo neza kabisa. Ukunda ubusa nawe. Niyo uri kumureba? Namureba se mureba, ngenda muzi, yitwa Rema, ariko ni umukozi wo mu rugo. Cyane. Ndamusabwa kabisa. Uramusabwa umukozi wo mu rugo? Kuba umukozi wo mu rugo ntabwo byatuma adakundwa. Ubwo nabo muberanye nyine. Ni gentleman. I'm stuck in a prison of doubt. In this time you shine. Mwana wewe usigaye ubona ibiceri ukabirya wenyine. Ibintu byabaye danger, niyo mpamvu ngomba kubirya njyenyine. Ese hari inshuti zikibaho man? Tuzamenagurana mwana, tuzamenagurana. Nshobora uzambwira. Ni ngo ukiri kuvuga se kubona bandenze amavi? Nubwo mfite akaboko gato ariko nakurenza amavi. Sawa. Urasi wa mutipe. Turacyari imbere. Were uvuye hehe mwa? Uvuye? Remy, bimeze bite man? Uvuye guhaha ibiki se mwana? Ariko man, sha uri umujene tu. Ariko abantu man baba babona witwara mu bakobwa tu. Usetse se man? Yitwara nk'abakobwa. Ndabona ko ari umujene, urabona atari umujene ni gute? Ntabwo aba ari sawa umusaza, ntabwo ari sawa kabisa. Ako kana. Ariko se urumva biba bitababaje kwe? Kubera iki? Kuba uri umujene ahantu akakubonamo ko uri umukuru. Hari nyine ubimugoshwa n'urundi. Mwivugire tu. Mwana mujye mukomeza mwivugire. Remy. Muho. Salama G. Ibeze bite mwana? Wamubonye se? Da. Ngo bamwancabukanye. Aya. Abasaka mbacumuke nyine. Mabuja Tanzania insasi. Ase ubundi kugera waba uri kumwe natwe man. Oya mwana. Hasi mwereka nze mbabaza. Abari kumwe nawe niba adashaka kuba ari kumwe nawe mu kumuhatira kubera. Ndabizi si man. Ako se mwana wereka mubaza. Uhora uri umurinzi wo kweri? Ariko aba bajama njye Data bajama ntubyumve nawe man, ariko uzisubireho man. Twajya nimwe muzampemba man. Remy, taha mwana, taha mwana. Iki bano batipe. Sawa Remy, buzima. Ari sawa. Ko wari utunyuze hose ntabwo wari watubonye? Sorry, ni akazi kenshi nyine. Turi gutekereza cyane mu rugo. Bizatuma guca mu mutabona. Ibyo uvuga mwana. Ko nawe urakunda ako kanya. Hari nyine ubwo tuzavugana. Sawa raho. Urimo neza neza. Mwari. Wimvanga. Si ubwo umubonye mwiki? Rero uba wamupinze kuko Umukozi wo mu rugo, umuntu nkawe uzi ukuntu usa? Ntazo nako sinanazitunga muri telefone yanjye. Umukozi wo mu rugo? Umukozi wo mu rugo nawe agomba gukundwa. Azakumarira iki? Ntabwo uri kungira ishyari ry'uriya azakumarira iki? Ndebera na buriya bufuka ntacyo azakumarira. Ndamusabwa kabisa. Genda rero mukurikire dore ngo uriya ageze. Kabato ntakubeshya, Remy ndamukunda. Uramukunda? Nawe se uramukunda? Yego. Ariko wibuke ko ari umukozi wo mu rugo. Kuba ari umukozi wo mu rugo ariko ntibivuze ko adafite umutima. Ko nawe uramukunda. Birashoboka. Karibu. Se ni wowe Remy? Muraho neza. Umeze ute? Mabuja ubwo arabona mwese. Wabanza ukicara. Nza wicare tuganire neza utuze. Sawa. Ni wowe wakuntumyeho? Yego. Nanjye ariko nkubonye nagushakaga. Munshakira iki? Wari umeze neza ariko. Sha, hari akantu nashaka kukubwira. Munshakira iki se? Se we wakwicara, ntabwo nakwicara wigiye hano. Ntabwo ari ngombwa. Ibintu byose ntabwo ngo wicare. Okay, ntacyo, reka ngiye nkunyegere. Sha, njyewe njya mbona nyine ukuntu witwara, nkabona uri umwana mwiza. Mbona se we uko mbona buriya ntabwo wajya uraza ukanganiriza nko mu gihe mabuja yagiye atari, ukanyaruka cyangwa ugiye nko ku isoko ukanyura hano tukaganira, hari ikibazo? Abantu ibyo bantu. Se ntacyo, reka nze mbigure. Hajya bagutumye iki? Mabuja ntibabwiye kuri telefone. Nari nibagiwe, ariko n'ubundi nta kindi birenze ndi kugusaba, ni uko mukunda, nawe uri kukubwira ko umwana mwiza wajya unanganiriza, siko se? So nkunda iki kandi n'umukozi wo mu rugo? Umukozi wo mu rugo, ariko uri umwana mwiza, genda gukunda, najyana no kwitaho, nimba nshaka tuganire, ndagukunda, sibyo se Remi? Sibyo? Uri kubyumva ute? Nibyo bantumye. Sawa, utekerezeho. Serena, uhangayitse, hari ikitagenda? Ntacyo, mabuja. Ubona ko muri intekerezo ziri kure. Oya, ni ibisanzwe, ntabwo. Nta kibazo ufite? Ntacyo. Ariko ushaka wambwira. Nyine impamvu ntahangayitse ni wa mama w'inshuti yawe ukunda kuza kukureba, wambwiye ko ankunda. Niko bimeze, ariko nawe ndagukunda. Mabuja, ndubaha cyane, ariko ntushaka gukora ikintu cyazatuma nicuza ubuzima bwanjye bwose. Wenda ni ukuri. Ariko ka hari ikintu nabonye kuri rero, ikinyabupfura, mbona afite ikintu kidasanzwe. Igihe? Mbona sinzi, kumva mbona hari ikintu kimurimo kidasanzwe. Nyine uba ubona ari nk'iki, ko ngiye mba mbona ari ibintu bisanzwe. Icyo nzi ni uko ari umukozi. Mbona atuje, ubona ari ikinyabupfura cyinshi. Ubwo nyirabuja ajya amukoraniza. Mbega wowe, ewe, ubwo se wowe ungiriye iyihe nama ko namukunze? Ese njye narakubwira na n'ubwo uriya muhungu nagushyigikira. Icya mbere ni umukozi wo mu rugo, icya mbere nakikubwiye, ni umukozi wo mu rugo. Icya kabiri ayoborwa uriya, si umukundira iki? Erega ni bogari, aseka neza, avuga neza mbese. Ubonye ibyo ndatira? Erega ngenda muzi, reka nkubwire, haba igihe umuntu yifuje kumenyana n'umuntu ariko bikazagera igihe nyine akicuza. Ubwo uri kwifata umuntu usa naho umuntu umeze nkawe akifuza gukundana n'uriya muhungu ngo ni Remi, umukozi wo mu rugo. Uzi ko njye nta n'ikintu twavugana. Rega ka mu buzima nta kidashoboka. Birakureba, uzicuza. Ko mwana wabonye ukuntu habona inzoga ze bazimenye ma? Sha, ibintu byo kumena inzoga byo nta nubwo binabaho. Sha, uzi ko njye natunguwe mwana? Kandi ariko uriya mutipe ejo bundi duherutse guhura, wa wundi igihe twari twicaye filime, uzi ko uriya mutipe buriya bushobora kuba yarababaye kuba naravuze kuri njye. Sha mwana, ndagasize inzoga bari kumena, ndi kubona baratuma dusubira ku isoko. Ahubwo se ntabwo uri kubabona ko barimo baraza? Eh. Buriya bagiye kuza bivugisha bya bindi byabo, ariko nanjye naramubwiye, namubwije ukuri, njyewe ntabwo njya ntinzamo, namubwije ukuri. Ariko niko kuri mwana. And everything is growing up times. Ah, umuhungu Remi, Remi. Akira sha, ariko se mwana? Ah, ni poa man. Nubwo gute? Uyu mugabo utihina, tuzagushakira inyundo dukubiteho muno kugira ngo wihine. Cyangwa ababebi bakuvunnye akagongo, man. Aha, muri. Remi, Remi, ariko umva, usigaye ubona ukuntu abakobwa basigaye bamwina. Man, izi ko Zawadi si umuzi yaramupfiriye. Uyu umva, nyumvira, nyumvira. Ariko Remi, uyu mujeni, uyu nguyu, inama bari kukugira ubona zizakugeza? None numvira iwabo. Kari nzimara. Ariko sha, wazambwiye. Ni Wazambwiye. nzima, man. Wazambwiye umupfumu, man, wakoresheje kugira abandi ukuntu bakwemera, urabizi we. Yarangiza akabapfusha ubusa, man. Njye wampa amahirwe nk'ayawe, umunsi nabatera inda. Ndebera, man. Reka mbabaze. Aya mahirwe. Reka nze mbibarize, izo nizo nawe murimo kumugira? Nta nama nzima mwamugira usibye kumubwira ati ngo najye mu bagore. None se wowe umugira izihe? Kandi izo nama zubaka. Oya, wowe umugira izihe? Remi, Remi, izi nama wujyana izi. Remi, Remi, umva, nama njye nkubwire, zirubaka. Umva nkubwire, ntukomeze kugendana n'uyu mushere. Umva se, umva Izo nama umva. zirubaka. Remi, Remi, umva nkubwire, umva nkubwire, ntukomeze kugendana n'uwo mujene do. Ko wajyaga amatovu yaramukandagiye. Nyagasani we! Wagira amatovu yaramukandagiye. Azakomeza ari umukozi wo mu rugo. Ushizemo amata. Wahora n'iki? Asi mwana, kazi nkwiyoreza akana gakeya. Urumva baje bavuga ngo abagore baragukunda, katuvuga ati wende nibyo, ariko se kuba bagukunda bivuze ko wabijandikamo? Wapi, ahubwo wowe ujya witwara neza nubwo bagukunda, ntukajye mu ngeso mbi nk'uko waje niba bakubwira nyine ujye uragenda ngo bajyemo n'ibiki n'ibiki. No biriya ni ibintu b'Imana, kiriya ni ikigare, ibi byagutesha umurongo. Ahubwo rero ikintu ugomba gukora, uba ugomba gufocusinga ku ntego zawe, ibindi byose ukabirima amatwi. Kuko iyo ushaka kugira ahantu wagera, wirinda ibintu by'ikigare, ibintu by'abagore. Iyo ubyirinze uba umuntu w'umugabo, kandi neza yuko uzabishobora. Ibyo, man, buriya nanjye niyo mpamvu ubona ntari kubijyamo cyane, ngo intama yarankandagiye, ariko rero. Oya man, biriya ntukabyiteho, mwese wabyitaho, man. Ni karibu, umeze ute se? Gusa si uririrwa hano tukirirwa nawe. Nta kibazo. Ndanakugurira, sibyo? Cyangwa mbanza nkugurire ndamwereka ahantu tujya, sibyo? Umva, nari mfite 10,000 hano, mbikura kubigura agafanta, sibyo? Noneho wowe uri hano, nkubwira nkwereka ahantu tujya, sibyo? Oya, buretse, ariko. Rero ntacyo, byoroshye. Uzi ibintu byabaye? Uzi ko umuhungu namutaye mu cyaha? Uwuhe? Ndi umukozi wanjye, umukozi wawe. Yego, yewe sha, ibaze ko nanjye cyagihe wajyaga umutuma iwanjye nananirwaga kwihangana. Kuriya mwana ni mwiza, nananiwe kwihangana. Twamushyize mu makosa kandi. Nanjye naramushutse. Biba byagenze bite? Naramushutse cyagihe ajya kumutuma iwanjye. Rwose niba nari nanyweye ibiki nanjye ntabwo mbizi, yaraje ageze hano mbona ibirari biranyishe neza neza neza. Abaryamye. Nakubeshya kuri inshuti yanjye, kuko umva nanjye kukubwira ibintu byo kukubeshya. Yego, mwabazigaba uko byagenze. Yewe. Need a friend to shake me out again. Koko? Sha, umva, cyapfa sinzi niba Imana izanatubabarira. Ese ko nabonye ari n'umwana, ubwo leta y'ibimenye ntabwo yadufungira ahatagafunga? Ceceka, ceceka, mana, ibintu byo gufungwa ni no kwicuza. Sinzi niba n'Imana izambabarira. Abantu turi inshuti byara nanjye ndi kubitekerezaho numva ndababaye. Turi abantu bakuze, nakoreye umwana abandi turazi tumutaye mu Pe, ishuri. Mbabaye cyane, sinzi niba n'Imana izambabarira kabisa. Twigendere, twigendere, ziriya nkozi z'ibi nta mpamvu yo kujya muri ruriya rugo rwabo. Ego ni amashami. Uti uriya mwana wamukunze gute? Ni wowe wabitangiye. Oya, ni wowe wabimbwiye, ibuka twicaye hano hirya. Muri bingana. Ibibazo se bizavugwa, ariko ko abagore tungana natwe Nyine umwana twitaye ku w'umukozi nyine ntabwo- umwana ariko w'umukozi nyine ko ni umukozi, ariko nyine twisanze mu gatego. Birababaje Ariko gusa pe. ni wowe wabitangiye, Birababaje. ubyibuke. Oya, ni wowe, ni wowe Njyewe wica mbimenya ni ntabwo wowe, ni wowe. Njyewe mbimenya ntabwo mba narabitangije. Muraho yemwe kwa Karego. Muraho. Yego. Yego. Mute babyeyi. Muraho. Amakuru ode. Ni kari. Amakuru kanate. Mukomere, ni neza. Mwari mumeze neza bikwiye. Turaho. Murababona. Mumeze mute? Ko turaho. Ni kari. Ni sitari. Amakuru se kabato. Ni meza. Ariko ode, ko duturutse hariya ku irembo twumva hari utuntu usa naho muri guteranaho amagambo na Kabatoni, ibiki mwari murimo? Twari turi kuganira. Ntacyo mudukinze se ubu? Yemwe babyeyi, ntabwo mbashyira amakenga. Mukando, ndabona noneho bya bintu bisobanutse. Byasobanutse hehe? Ariko mwibwiraga ko ibintu byanyu ari ibanga, twarabimenye. Yego bagore. Abagore bazima bangana gutyo, Yewe. yego bakecuru. Turabasetse. Umwana uruhinja nta Nta soni. soni. Yego Mana yo mu ijuru, ndumiwe. Yego mwari mwabihishe rero muzi ngo ni ibanga. Twarabavumbuye disi we. Ehe. Nta bindi mwibagiwe. To shake me out again. Nanjye muri mwese ntabwo nshinja amakosa, kuko nanjye ubwanjye nari mfite amahitamo. Abato nawe hode, reka tube tugiye. Tuze tugiye yemwe abagore. Genda, reka tugende mwankora amahano. Mwikoze se bibi pe. Umuteye asa. Abagore mungana na mu ruhinja. Yego yemwe. Musigare. Nanjye ariko naribeshye. Twese twaribeshye. Tubimenye ntabwo tuba twarishyuye mu rukundo Nta rw'umwana kundi. ungana kuriya. Ariko nta kundi. Fall into the ocean. I'm stuck in a prison of doubt. Yewe, bimeze bite mwana? Kubera mu Rwanda. Ariko nose wahindutse? Nta kibazo, birangora bya stress z'iminsi. Uko nkuzi ntabwo ariko ndi kubona mwana, sinzi ngo byagenze bite. Wahara n'iki wa mugabo? Mbwira mwana, mbwira. Ese ubizi nta kintu njya nguhisha, kandi abizi nawe nta kintu wampisha. Mbwira mwana, ntari. Ah, nakoze ibishitani mwana. Ye? Ese byagenze bite ko nta nawe kubwiye ukanga? Si rimwe si kabiri bro. Ewe na mabuja na wa mugore ujya ukunda kuza kumusura, ndi kwicuza mwana. Kandi nawe kubwiye mwana, reba inama zose nakubwiye, ariko habe naganye. Yesu mwana, ibi koko Yesu wabigenza gute? Yesu, aho ngaho ntiwaba wabateye n'amadamani? Ah. Ibaze noneho waba warabateye amada, ubu se wabigenza gute? Wabigenza? Mwana, reka kuba uransonga. None uko byabaye kugira ngo ukorere iki? Byarabaye mwana, byarabaye. None se Imana, reka nze nkwibaze akabazo kamwe. Ibaze barakwanduje sida. Ah, ikintu wivuga mwana. Ahubwo se wagiye kwipimisha? Nyine aya kunyumva kandi. Oya, wigira ubwoba. Umva Mana, reka nkugire inama yanjye pe. Nubwo baguherezaga amafaranga ukishima, ariko nkubwije ukuri bikubere isomo, ikintu kijyanye n'amafaranga y'abagore ndetse n'undi muntu wese uzabona mugenzi wawe, ntuzamugire iyo nama, uzamugire iyo nama nziza ntiyo ndi kukugira. Hanyuma ibindi byose ubyirinde, ukomeze ubuzima, ujye no kwipimisha urebe ko uhagaze nyine byose. Nizere ko iyi nama yumvise itaba nkingi. Niyo nakubwiriye ryari, sibyo?